Reka tubahe ikaze mwebwe mwese muzajya mubana natwe cyangwa mugiye kujya mubana natwe kuri Niba TV. Njye ndi Clement Ndagemayo. Niba TV ni televiziyo yayo izajya ikora ibikorwa bitandukanye, ibagezaho inkuru zitandukanye, cyane cyane ibijyanye no kuzamura no kumenyekanisha umumaro w'umurimo witwa ubumenyingiro. Icyiciro cy'ubumenyingiro, abantu babaye mu bumenyingiro, ese batangiriye he, bageze he, baraganisha? Ikindi kizakurikira ni ubucukumbuzi ku cyitwa iyobokamana. Iyobokamana ishingiye ku mateka, l'histoire de l'entrée des églises. Ni ukuvuga ngo ibikorwa yari iyobokamana rizaba rifite ishusho ryo kubereka uko ryaje, uko rihagaze, inyungu cyangwa se icyerekezo rusange kugeza kuri uyu munsi. Ariko ugasanga harimo ibibazo bitandukanye, kandi iyobokamana hatakabaye habamo ibibazo, kuko kuyoboka Imana bigaragaza kuba igisubizo ku bandi. Izo nkuru nazo tuzazibagezaho. Hari n'undi iri kuri Kaizen Hotel. Kaizen Hotel ifite ibikorwa byinshi bitandukanye. Niho muzatubona, niho tugiye kujya dukorera, ni iwacu, niho Niba TV izakorera. Ushaka ikintu cyiza cyose ushaka, ni kuri Kaizen Hotel. Kaizen Hotel ifite iri muri etaje, hano twicaye turi muri etaje ya gatanu. Ifite ibyumba byiza, ifite serivisi nziza, ifite ibyo kurya byiza mu byiciro bitandukanye. Customer care ni iya mbere. Murahabona cyangwa se muzahabona mu buryo bumwe ku bundi uburyo hateye, hitegeye rwose Nyabugogo. Ni hano muri Nyabugogo hamwe n'amashyirahamwe, ni hano muri Nyabugogo hategeye imisozi ya Shyorongi, imisozi ya Jari, imisozi hano ya Nyamirambo hejuru kuri mbese ni ahantu heza ku rwego rwo hejuru. Niyo uhicaye nanone ubona ahantu hitwa Igeramvura, ukambukanya ujya za Byumba, ubona umujyi wose. Kaizen Hotel ni ku bwanyu, ni ku bwacu, niyo tuzadukorera ahantu hafite serivisi ntagereranywa. Abakozi babo bari smart, ibikorwa bafite n'ibyo bakora ni smart. Njye ndi Clement Bagema, ko nabwira iyi ni Niba TV. Tujya tubagezaho byinshi cyane bitandukanye, muzabikunda, mubishime, kandi ibitekerezo byanyu nibyo tuzatugenderaho igihe cyose. Tubahaye ikaze, turabishimiye, turabakunda, kandi muri ingirakamaro muri Biba TV no muri Kaizen Hotel. Ndabashimiye cyane, Clement Bagema.